Yo bro. Yo bro. Bimeze bite? Poa poa. Akora mutegereje? Mbabi nemera ntegereje turabona tu. Nanjye nje kureba nemera nawe turahurira. Ndumva duhuje. Ahubwo dore nguri wanje araje. Uretse gaturiye niwe wanje. Uri gukina ariko. Yesu wari Jesse nambaye iriya niyo mukobwa kugira tukundana n'umukobwa nkunda gusa. Uba ukunda ufite ibyo ukunda. Kandi wowe ushaka ibibazo. Ibibazo sikadu. Umwana wanjye nagukubitwa afite forume y'icupa rya Skol ngiye. Bigerageze. Umva nakubita mwana. Ukunda mwana. Arankunda mwana. Mwana ngiye kukubita mbere mwana. Ndabizi mwese muranguza. Mfite tante wanjye urwaye ubasha kumuvuza niyo dukomeza. Ibyo gusa genda muvuza mvuze mukozi wanyu bazirwaye. Ngiye none nemeye kumuvuza. Namara no gukira nzamukurikira amafaranga ye uzayanyandike. Ahubwo nanga ni 10,000 20 30 nangahe? Ni miliyoni 5. Mwana we mwashya girlfriend aguha ari mujyana. Uba mwana we muranajyanye murebye mu maso tubona kana gukunda mwana ahubwo wewe mujyana. Allo? Gwanti wamusengera arakira?